Muraho neza mwese mudukurikiye ikiganiro cya Asuma yaremwe anafunze. Tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko y'uburyo umuntu akora ikinyabutabire ijana ku ijana. Bishatse kuvuga ngo aha dutuye hahoza abandi. Natwe tuzahava. Ahaza abandi. Umuntu acukura metero 10 ku ijana y'ikinyabutabire cy'ubwuso bwa 70 ku ijana ajya kureba agasanga harimo ibijojo by'inkono. Bishatse kuvuga ngo natwe tuzahava haza abandi. Murakoze cyane. Aha dutuye hahoza abandi. Natwe tuzahava haza abandi. Bishatse kuvuga ngo umuntu acukura ubwuso bw'ubutaka metero 10 ku ijana ariko yajya kureba hagati ya 50 ku ijana agasanga harimo ibijonjo by'inkono. Bishatse kuvuga ngo aha dutuye hahoza abandi. Natwe tuzahava haza abandi. Murakoze mwebwe mwemeye kudukurikira mugakurikirana insanganyamatsiko. Uwo mwari kuvugana nawe yari Asuma yaremwe anafunze. Ryama buri ijoro mu nzitiramibu, bityo wirinde malariya no kurwaragurika kwa hato na hato. Inzitiramibu ni nziza. Ni byiza kujyama mu nzitiramibu buri joro uko ugiye uko ubyanga kugira ngo ujye wirinda malariya. Kunyitegereza ni byiza kurara mu nzitiramibu kugira ngo twirinde malariya. Ndabakunda mukore subscribe kuri YouTube channel, iyi ni Agacu TV, bityo mujye mubona notification izo ari zo zose kugira ngo utagira video nimwe utakaza. Ese ni iki uzi ku ndwara ya malariya? Indwara ya malariya ni indwara izengereza. Niyo mpamvu ari byiza kuyirinda urara mu nzitiramibu urisha uko ubyutse, ukayizinga maze wajya kuryama ukayizingura ukayirenza neza neza ku gitanda hose igakwira ukanayitereza kugira ngo hatagira umubu n'umwe winjira muri supanete. Ukaryama wisanzuye. Subscribe, like, share, and comment. Yes, sir. Kylie, now we do Mokuri Ali. Mokuri Ali? Very kind. No mu bitabo byandikiye kwigisha abantu ku bijyanye n'ubuzima bw'Imana nuko Imana yifuza abantu. Ni byiza tujye duhana kumenya soma ibitabo twumve kugira ngo tubashe gusobanukirwa na bimwe tutazi, cyane ko twumva tutabizi ariko byinshi mu bitabo ni ugusa.
ningenzi kubera yuko bizadufasha kwiga abaganga bose impamvu bari abaganga ni uko bize bagasoma Bizakomeza kubana neza mu mahoro kubera yuko hari imigani ya Kinyarwanda ibishimangira. Iti ifu ntibagara ubushuti na karenge. Bishatse gusobanura iki? Sobanura ko iyo ugiye ku muntu biba bifite icyo bisobanuye. Uvuga ngo wagiye kumusura nawe yaje kugusura. Ubwo ngo niko ubushuti buhambaye. Ifu ntibagara ubushuti na karenge. Ibyo se bijya bigaragara mu bantu benshi. Tuvuga urugero hari igihe abaperezida bajya gusurana mu bihugu byabo. Iryo surana ryabo rafite igisobanuro gikomeye cyane ko riba giye gutanga imishinga y'igihugu kimwe ku rundi ruhande ishobora gusanga agiye gushakira umubano mwiza n'ikindi gihugu amahoro runaka ayo mahoro aza mu baturage b'igihugu abatuye muri icyo gihugu bagiye gusurana n'abandi bose iyo rero ni imibanire myiza bona abaperezida baza gusura igihugu runaka bakaza cyogamije ubundi yarabaye akaza basubirana hanyuma tukomeza twabana neza mu mahoro imishinga ikomeza ikihuta batutuye ni umunyekongo umunyarwanda bandi umurundi umugande umusantara afurika afurika y'epfo umunyamerika umustraliya n'ahandi hose hose iyo mibanire myiza y'ibihugu ituma habaho imihahirane imigenderanire nicyo cy'ingenzi no mu baturage rero kubana neza mu mahoro ni ingenzi kandi bitanga amahoro kandi bitanga ubumwe n'ubwiyunge ni byiza abantu bahemukiranye bakosanyije bagomba gusabana imbabazi bikabafasha maze bakagira gute amahoro agataha erega burya umuntu atanga icyo afite ariko niyo waba utagifite ushobora kugishaka ukakibona ubwo ni ingenzi ari imvugo za Kinyarwanda za kera ikubiye mu migani kuvuga ngo hamwe avuga ngo iyagayigwa n'iyakamwa iyagayigwa n'iyakamwa ahakomeye ntuhava amakoma ni imigani ya Kinyarwanda ugaye impundu zirushishe arema isazi iturukamo ibyo byose ni imigani ya Kinyarwanda ariko ifite igisobanuro utazi ubwenge ashimuke nawe wambwira imigani yawe dime bro muri comment wanshyiramo comment ukambwira nsanganya uko wumva imigani ya Kinyarwanda imibanire nawe indi migani yatumaga habaho imibanire myiza y'abantu n'abandi udusuzi n'utundi imiryango ku miryango bagasabirana ibyo ni ingenzi wambwira subscribe like na share comment ntiwibagirwe kubikora ukore ndabakunda bihe byiza mugira amahoro bye bye ciao ciao kandi defense y'inagacu TV.